Kubera gute ufata ukemeza abantu inkundo badashaka, uza uvuga ngo inkundo ntabyo nemera. Ntiwakunda kandi ntiyakunda igice nkawe. Sawa, murabyanze. Ntabyo twemera, turabyanze. Twemeye. Sawa. Bari muri tera gateka. Mbega ndaguteka. Rurimo satani. Wetin be this? Jesus. Huh? Asuka karya tuvugisha kuri muri. Ndikukina iby'abana. Umuhungu nkawe ungana nawe akina iby'abana. Ninde wakubwiye ko ndi umugabo wawe rwambone hejuru ya nyoko? Hanyuma sijya nakonye hejuru ya mama wuri data. Ndakubwiye ko nakubera so njye. Nanjye nibyo ndimo ndakubwira. Akubera tangire kamaze nkubaza. Kuba wabuze ikintu ukora uramukiye aho ngaho wasamye n'akazi na gatoya ufite, ngombwa ngo uzamure ibigambo aho ngaho. Oya waragafite, niyo mpamvu turi kumwe hano. Ntako mfite ariko ndakabona mu kanya. Hanyuma sijya bakubwiye ko nta kundi bubone. Wewe wakuri bubone se ubujura ari iki? Nibe nako nakazi ariko. I don't want peace. I want problems always. Basare mwaramutse. Twaramutse nyine. None se ko numva mushaka kunsubiza nabira, none se mumeze neza? Sha tumeze neza ariko ntago ari neza kuko aka kanya nangiye kumera nabi bitewe n'igihori kimagaze hejuru. Aha, kwa gahunga nubwo numva utukana. Nta kibazo, basi muhaguruke mbabwire. Nizere tugiye kutubwira ibintu bijyanye n'akazi. Niba atari akazi rwose wigendere. Mwihangayike nyine bisa n'akazi. Ariko nyine ntabwo ariko n'akazi. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Mwe babiri rero icyo mbahagurukije. Ni akazi. Oya ariko mwe muretse mbabwire. Wowe nawe giye mu kazi. Oya. Wowe nawe nabakunze. Iki gihome cy'igicucu kikimara kikimase kikihone kigihore kiba kizana ibintu by'inkundo aha ngaha umuntu yisonze kikibaza iki wakigoryo wewe fata ugahagurutsa abantu b'abagabo bazima ugatangira kubazana inkundo zawe urumva bari buzimaze. Wakahopye ngagatera nk'iki nk'ebyiri burya. Bande. Ariko nakumva mfite garinda mwaka gukopa se wawe mukaragiye ntabwo uri kukabona wagashyira kantere. Ase biratangira reka nkubaze. Wari gukubita uyu ukubise nese mukunze n'ikindi gihe kuko ubu mufite umujinya mwinshi. Ariko umutima wanjye umunsi niba wabaye ikibanza wagiye hepfo nkugisha yose abahira imbere ubu nibona kundera ariko ntari dukomeze. Mbona reka mbwira wa mukobwa twabwira ibintu by'inkundo ntabwo tujya dukunda, gerageza ukora kugatwanga. Ibintu birakomeye. Iyo kifashe kakaza kagahagurutsa abantu. Ibyo nibyo bintu ndi gukomeza nkibaza. Ukaza ubangamira abantu uzana inkundo zawe. Ahangaha urabona ndi ukeneye gukundana nawe. Ubu se ko kugira neza aho guhagurutsa akabuno kari kafashe kwibuye nk'ari sumaku kafatiriye. Sumaku yafatanye n'igiceri. Hanyuma mugire neza. Hanyuma yari yigeza gusaba ngo umuhagurutse. Njye nari mpagaze anegereje akazi. Uraje uhamagurutse byibura ngira ngo ni akazi ugiye koza. Agakundana n'ingurube ambasire. Ataguhagurutsa birakwica warumende. Icya mbere cyo n'uyu muntu yakunda. Yakunda umukobwa mukara nkawe. Ngo impamvu kaburimbo itageze mu Rwanda hose ngo ice imihanda minini yo muri karitsiye ni ukubera Godori wayijyanye. Umukora kabije. Namukabiriza agasenga za mpingira. Ntago yaguhingira ariko ntago wari ubyari ngombwa gutambika mwako kawe. Ako mbwira wagakobwa. Reka nawe ceceka ngo impamvu abantu bose batambara inkweto z'umukara kuko siraje yose wayijyanye ukayisiga nta hantu wakura siraje yo kuzisiga. Ako biratangiye bibaho nibyo. Niko kuri pe. Ngaho rero munsi ibyo nababwiye murabyemera? Ntabyo twemera. Murabyemera? Ntabyo twemera. Turashize. Muraza kubyemera? Ntabyo twemera. Ntabyo. Tu ri bwe me re. Utora izingura byemera wowe. Ni nabyemera wangira iki? Mukajya nawe ntabyo wemera. Ako nyakuzinga mu nyonka itafari we. Murare twemeza ibintu tudakeneye. Kubera gute ufata ukemeza abantu inkundo badashaka, uza uvuga ngo inkundo ntabyo nemera. Ntiwakunda kandi ntiyakunda igice nkawe. Sawa, murabyanze. Ntabyo twemera, turabyanze. Twemeye. Sawa. Bari muri tera gateka. Mbega ndaguteka. Rurimo satani. Wetin be this? Jesus. Ako biratangira kari byo muze kuva kare nkubwira igihe uno mukobwa mwiza ndamukubaza nyine babanze ureko wari wagiye ubwo uzi ko nyine narwaye mu gute wifata ukifata ukagenda umuntu yagukunze ugahita umucika arwaye mbasa n'ibibembe icyarimwe ntankunze ngera vugisha twa tugambo arimo uvuga nyine nuko ibyo nakubajije ugomba kubisubiza vuba vuba nagukunze ehe naho wowe shagiye ngikubona nahise ngukunda ubu noneho ndi kumva nanapfa nkubuze ako se reka nkubwire mukobwa ari ndutagukunda ninde utagukunda n'ukuntu usa neza none ufite nyayo sawa rero ubwo mwakunze noneho biroroshye nta wakunda igice nukuri ndagukunda cyane pe sasa rero ubwo mwakunze urukundo turigeze kure mureke mbabwire ntimwakunze se mama wanjye murabona ararwaye kandi kwishyura ibitaro harabura 50,000 ayo ngayo arayabona urayabona urabona umuntu yabuze nayo kwirira ngo arayabona ayo kunywa nta kibazo arahari arayabona ninde ariko twagukunze arayabona arayaguha ehe ibindi bisigaye rero ni ibintu bisanzwe urabona ni utubazo two mu rugo two ntabwo tugoranye ni 900,000 byonyine ayo ngayo arayabona inde wowe 900,000 urumva nayakura amafaranga ni make cyane kuri wowe ahubwo reka nkwereke biratari umutwe reka njye kukuzanira amafaranga yawe noneho usigarane n'iki gikore tebuka noneho nanjye reka nkwereke reka rero turagenda naza ntabwo nakwigumana rero buriya nkubwire umukobwa umugabo aragiye agiye kuzana amafaranga nanjye reka ngende mite ndahita ngusiga ngaha ndahita ngaruka mu kanya karya salamu salamu unazarete se najua narbi uri kumwe n'icyana ndi kumwe n'icyana cyiza cy'ikimarayika kimeze neza tuba turi kuzuza imirongo ndabona uryoshye kabisa ndaryoshye muri iyi minsi meze neza ndafunze se wari ubuzeho ariko ntabwo mbuzeho ariko ndahari meze neza akagenda warambere nese za gahunda twavuga gahunda kuba umuntu akubwiye ngo ibiceri byawe araje ahita bikuzanira ni ngombwa ngo ugende ubibwira buri muntu wese ubonye rero buriya twese tunashwana gute gufata ukagenda ukaniza imiserebende yose ibonetse hari aho hose mu muhanda ahubwo niwe witeza abantu wese ibiceri ninde ubivuze none aho ngaho ukubeshya hari ikindi umuntu ahita yumva ko wabeshya atari amafaranga oya umva nkubwize ukuri genda uno munsi ntabwo uri buncike genda uzanire ibiceri amafaranga ndayakuzanira ariko ntabwo ari ngombwa ngo unyishyuze nabi uri tayari ugiye gusiga aha ngaha ngere nkuzanire amafaranga yawe genda uyazane nyine noneho wowe buriya rero reka mute nkubwira sisiteme ukuntu imeze uyu mugabo mufitiye amafaranga nawe nkurimo amafaranga ariko nubwo nyine ari makeya ntabwo ari menshi nasigara aha ngaha ataza kuva aha ngaha ndaje mpite nyazana nyine nyazanire rimwe mwese n'uyu mukobwa yari yanije uduceri ndahita nyabazana ihute sha udakora ikosa ryo gutinda ntabwo ndi butinde Asa musore ko mbonye uriya ruzingo mushaka kuba muziranye iminsi buriya ruragaruka aragaruka buriya yavuze ibintu arabikoraga ariko ntakambuze imana yanjye none niba ari umwambuzi se yumugurije ntabwo ngo azakwishyura niba abikora se ubwo abikora gute ni ukuvuga ngo arakubwira ngo azakwishyura ariko ubwo akaba akwishyura hanyuma ibiro 5 afite ni gute umuntu w'ibiro 5 kwambura ukamwihorera buriya nari nafashe umwanzuro iyo mpagera ntambwire ngo agiye kuyanzanira nari kumwohereza yari umurambo sawa ibyo ngibyo turabivugana nimara kubona yanjye ngiye buriya ntarabona amafaranga yanjye n'ubundi ntabwo umutwe wanjye ukora neza ibyo ngibyo ntabwo wabinzana nawe ya mbere nibuzane n'ayanjye ubundi se kari gutinda umva rero mukuru ngende kubona kariya kagabo gatinze n'ubundi wabo ndahazi reka ngende akisangira iwabo ariko ninkafata komanyoko reka twumvikane wa mugabo kariya kazingo karagiye kagusize hano ngo dusigarane kambwiye ko uri inshuti yawe kandi kagiye kandimo amafaranga gashobora kuba ari n'agatubuzi muziranye ntabwo rero nawe ushobora kuncika utayampaye ngeze kurimo amafaranga none ko ariwe bansigiye nta kindi mfite uretse wowe uyandimo yansigiye wowe ngaho yankuremo uragira ngo asa n'imikino Ivide se uri kuye amavide ava he nangahe ni 900,000 byonyine ntabwo ari menshi pe urimo satani umva mukoye amafaranga aho kugira ngo nyaguhere ku isi nzayaguhere kuzimu.